Dore bwa butaka, dore ahantu buba burimo burareba. Dore hano ni Karumuna, Karumuna rwose. Dore iriya nzu y'umweru niho kwa Tom Close, iyi ngiyi uri kubona. Noneho inzu, umuhanda nguyu, inzu irimo na cya kibanza kinini ni iki ngiyi. Reka tuyigereho turebe, tutambagiye n'ikibanza. Dore rero twahageze, dore ni ikibanza kinini, dore kiragera hariya hateye imiyenzi, kikazamuka. Ni ahantu hafite view nziza cyane, ku buryo uba witegeye, ni bugufi cyane na Karumuna. Ni bunini, dore buturuka hano, kuva hano kugenda kumanuka hepfo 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 y'iriya nzu. Ubu ni ahantu hanini cyane, uri kubona kugera hepfo iriya ni ubutaka bunini bugari butubutse, ku buryo uramutse wubatse nk'aka etaje hano nta kintu na kimwe cyakwitambika, dore view bufite. Reba nawe, ni ahantu heza cyane rwose, hameze neza neza pe.